Iravuga ngo iragiye nukuri iragiye hahandi utageraga iraje kugerereyo. Iragiye nukuri iragiye hahandi utageraga iraje kugerereyo. Agerageje ariko nabonye mu bihumbi n'ibihumbi, njye nageretseho n'ibihumbi kuko bifite inzira nyinshi izirenga ibihumbi, abandi ngo zirenga imyenge ya supanete, ariko uko biri kose nabonye zirenga n'imyenge ya supanete ni mike nkurikije inzira z'Imana. Uhumure rero Imana iragiye hahandi utageraga iraje kugerereyo, rwa rubanza rwananiwe kuburanwa Imana iraje ruburane. Reka tubasengere, nanjye yanyijije tifoide nari impfa ari njye wayadukanye mu gihugu. Imana ihimbazwe ikwira mu isi yose, navuga ngo yakwira iki gihugu ari njye banje gucaho, ariko tushimiye Imana yagiye dutabara bigoye. Ni Divine Muhoza ugarutse n'ubundi mu kiganiro cyacu. Hano imbere dufite umumama n'ubundi yaduhaye ubuhamya, tugarutse rero n'ubundi aje kutubwira ijambo Imana yamutumye yashyize ku mutima we kugira ngo agaruke abwire abantu. Turatangira dusenga. Turagushimye Imana wabanye natwe iminsi yose, utuzaniye umutumirwa w'umugisha. Reka aya magambo Data ntaba ari we ahubwo aba ari uhabwa icyubahiro. Reka abazumva ikibwiriza cyangwa se iri jambo, ubu butumwa umuhaye kugira ngo ageze ku bwoko bwawe, uzabashe guhembura abantu benshi batandukanye kandi uzubake imitima ya benshi, uzababera inkomezi kandi abazabasha kumvira ijambo uzabaho umugisha kubera ko wavuganye natwe. Uravuga ngo abo tuzaturaho umugisha bazawubona mu izina ryawe. Uravuga kandi ibimenyetso bizagendana natwe, tuzabasengera abarwayi bakire mu izina rya Yesu. Dusengeye abarwayi bazareba ikiganiro bazabona ineza yawe, abazakurikirana iki kiganiro bazasubizwe muri twebwe, abazakurikirana iki kiganiro bazavuge kugira neza kwawe kandi bazahinduke nirishyirwe hejuru muri twe. Tugushimiye kuri byose kwemereye amasaha mu izina ryawe Yesu, amen. Imbere dufite umubyeyi, ntago ari rimwe cyangwa mwaba mumubonyeho, ndumva bavuge ku bwa kabiri, bamwita Mama Peace ariko arongera yivuge, turamwakiriye ni kareba. Yego murakoze, Imana ibahereze umugisha. Nitwa Yamuragiye Alphonsine, ndi umumama w'umwana umwe, nitwa Mama Peace. Amen. Ndi umukristo rero mu itorero rya ADEPR. Yego. Iwacu ni muri aka karere ka Gatsibo, tutse murenge wa Kabarore, muri paruwasi ya Mugera. Amen. Dushimiye Imana yaduhamagaye natwe itugirira icyizere, natwe turagifite. Muri makenge nayo dufitanye icyizere, turaziranye rero. Ngira ikorasi nkunda ivuga ngo iragiye hahandi utageraga iraje kugerereyo. Yego. Imana ishimwe. Iravuga ngo iragiye nukuri iragiye hahandi utageraga iraje kugerereyo. Iragiye nukuri iragiye hahandi utageraga iraje kugerereyo. Amen. Haleluya. Amen. Dushimye Imana. Imana yacu n'umuhanga, irebera kure cyane aho twe tutareba, ikamenyera kure cyane ibyo twibwira. Rero uyu mwene wacu yararembye ngo iragiye. Yego. Nubwo wowe ubona nta nzira, ariko yifite inzira yo kugera hahandi utagera. Nukuri. Bya bindi byakunaniye, bya bindi byabananiye abantu, ibyo abantu babona bidashoboka, imbere yayo iraje ihagere, ibyikorere. Amen. Turayishimiye. Imana ishimwe. Igira inzira nyinshi zirenga igihumbi, niko umuntu yavuze, niko abanyabwenge babigerageje, ariko nabonye mu bihumbi n'ibihumbi, njye nageretseho n'ibihumbi kuko bifite inzira nyinshi izirenga ibihumbi, abandi ngo zirenga imyenge ya supanete, ariko uko biri kose Nabonye zirenga n'imyenge supanete ni mike nkurikije inzira z'Imana. Uhumure rero, Imana iragiye hahandi utageraga, iraje ikugerereyo. Rwa rubanza rwananiwe kuburanwa, Imana iraje iruburane. Za ntambara zananiranye, Imana iraje zigeremo zirangire. Bya bibazo byakunaniye, iraje. Imana ishimwe. Hanyuma reka turebe ijambo ry'Imana nkunda, numva rindi ku mutima. Ntago Imana yaguca, ntago Imana yakureka, Imana ntago yaduta. Dushimiye Imana yatugiriye neza, yagiye duhamagara natwe byari bigoranye, ariko ntago yakwirengagiza uko byagenda kose. Reka turebe igitabo kiri muri Yesaya 43 n'umurongo waho wa mbere. Ndahakunda cyane iri jambo ririmo kugenda rinyubaka, ndimo ndabwira abantu ngo nibakomere, Imana yacu iracyadufite ku mutima. Turi ku mutima w'Imana, kandi buriyo Imana iyo uri ku mutima wayo yicara igutekereza. Nkuko natwe abantu iyo dutekereje tugatekereza inshuti zacu, tuba tuzirikana, natwe twicara tubatekereza. Natwe rero turi inshuti z'Imana, kandi ikindi turi ku mutima wayo, ihora idutekereza iteka. Reka turebe ayo magambo. Yesaya 43 aravuga ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, kandi akagukuza, kandi akakubumba wowe Isirayeli, aravuga ati witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Imana ishimwe. Amen. Tunejejwe n'Imana mu mutima. Iri jambo ryasanze uwitwa Yakobo yihebye, risanga ananiwe cyane, aravuga ariko noneho weho Yakobo mugaragu wanjye, Yakobo natoranije, Uwiteka wakuremye akakubumba mu biganza bye, akakwiremera akiri urusoro mu nda mama wawe, akakugirira icyizere utarabo kubaho, arakubwira ngo witinya. Haleluya. Imana nikomereza amaboko ubugingo bwacu, itwikomezeho cyane. Arimo arakubwira ngo witinya, munyarwanda witinya, ndabwira abadukurikiye ngo mwitinya. Yewe muntu wamenye Imana witinya, wowe uri mu ntambara n'amakuba ihangane. Uwiteka wakuremye akakubumba, nubwo uri mu ntambara zikomeye, nubwo uri mu biteye ubwoba, ariko witinya. Uwiteka wakuremye niwe uri kubwira ngo yakuremye kera, akumenya utarawo kumenyekana, arakubwira ngo witinya. Imana ituzi neza, izi kuntu tumeze. Aravuga ngo ntutinye, nubwo bimeze gutya, hari ibiguteye ubwoba, hari ibitumye utinya, ariko humura. Ndabwira abankurikiye ngo nimwihangane, Yesu araje kandi azaza nukuri, nta kindi kizaba kimuzanye nuko uza gushyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Imana ihimbazwe. Weho Yakobo, Uwiteka yahamagaye, Imana yakuremye kera. Ndabwira umunyarwanda nkurikiye, nkabwira abari hafi na kure ngo mwitinya, Imana yacu iratuzi, izi uko tumeze, izi naho turi, izi n'umubare dufite. Wowe uri mu ntambara, wowe uri mu bibazo, witinya. Uwiteka wakuremye akakubumba mu biganza bye, arakubwira ngo witinya, yagutanzeho incungu. Etiyopiya ni Sheba. Amen. Etiyopiya ni Sheba yahatanze ingabo, ahatanga ibitambo, niwe agucunga, arakubwiye ngo yaragucunguye. Imana ishimwe. Ibyari kukwica Imana yarabigucunguye, yatanze incungu kugira ngo wewe ubeho. Imana nihimbazwe. Ndashaka kubwira ngo komera, wicogora, nubwo bimeze gutya, uri mu ntambara, uri mu mubabaro, uri mu buzima bubi, humura, habonetse umucunguzi wo kuza gucungura ibyari byakuzengereje. Arimo arakubwira ngo wowe Yakobo natoranije, Uwiteka wakuremye akakubumba, akuzi neza, dose uzakoreraho ukiri mu isi arayizi neza, ubuzima uzinjiramo muri ubu buzima ukiri mu isi uzagenderamo. Uwiteka wakuremye akakubumba niwe uri kukubwira ngo witinya, azi uburyo kizabukunyuzamo, izakurengera, humura nubwo bimeze gutya, izadutabara. Imana ishimwe. Uyu umanutse pfo agera akubwira ngo nuca mu mazi ntazagutembana, nunyura no mu muriro ibirimi byawe ntibizagufata. Imana ifite uburinzi bwinshi, ifite imbaraga nyinshi zo kwigandurira byose kugira ngo igutabare. Imana nihimbazwe. Wihumura, witinya, niyo nkubwira ngo witinya, Imana iracyariho kandi ifite gahunda yo kukugirira neza. Ngwino usange umwami Yesu akugirira icyizere, yongera gutabare. Wowe warunaniwe ufite byinshi bikunanije, ongera wizere, ongera ugaruke kuri iyi Mana, kuko irimo ngo wowe Yakobo wakuremye, Uwiteka wakuremye akakubumba munyarwanda, Uwiteka wakuremye akagukiza amakuba n'ibyago, Uwiteka wakurengeye akagukiza byari bigoye, Uwiteka wakunyujije muri kanseri Imana ikayikurindiramo, arimo arakubwira ngo witinya nubwo bimeze gutya. Uwiteka wakuremye akakubumba akakweza utaravuka, yarabizi neza ko izo ntambara urimo uzazicamo, ariko uhumure ntago arizo kukwica, Imana izakurinda nubwo bimeze gutya. Reka gutinya ibizakubaho, Uwiteka niwe Mana azabikurindiramo. Niyo mpamvu akubwira ngo witinya, niyo mpamvu akubwira ngo witinya nubwo bimeze gutya, wicogora, Imana nishimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo komera, humura. Ijambo ryarambwiye ngo hamwe n'ibitugerageza Imana ibasha kuducira akanzu. Nkakubwira ngo witinya, rero turi mu kanzu k'Imana. Uwiteka wakuremye akakubumba, witinya. Arimo arakubwira ngo witinya, arimo aravugana n'abanyarwanda ngo mwe gutinya nubwo bimeze gutya, mwe gutinya. Aracyari ya Mana, iracyahari, naho yagiye iracyariho. Hahandi utagera, hahandi utabasha kubikemura, bya bibazo byakunaniye, inshuti n'imiryango byanze, ariko humura, iraje ikugerereyo, humura, iraza ibyikorere. Uwiteka wakuremye akakubumba arakubwira ngo witinya. Imana nitugirire neza, Imana nitabare abantu bayo, ariko nkubwira ngo komera nubwo bimeze gutyo, ibigutinyisha byo birahari, uri kugenda uhura n'ibintu bigenda bigucangisha mu buzima, ariko ndakubwira ngo witinya nubwo bimeze gutyo, izagutabara. Imana si umuntu, nahoze mvuga mu kanya kashize neza mvuga ngo Imana ituye mu ijuru kandi iratureberera aho twebwe tutareba. Rero aho ngaho utabasha kugera irazi kugerereyo, aho ngaho byanze gukemuka iraje ibikemure. Witinya indwara zananiranye, Imana ijya idukiza, yagiye idukiza bigoye, dukura mu mfu nyinshi, igenda idutabara, ntaho yagiye, ubuzima bubi yagiye butunyuzamo kandi buturindiramo. Ndabona tuguwe neza tugeze ahatambika. Rero Uwiteka wakuremye azi ukuntu bizagenda, azi ukuntu bizabaho, azi uburyo uzagendera mu isi, dosiye uzakora ukiri mu isi Imana yizi neza cyane. Niwe uri kukubwira rero ngo witinya, we gutinya intambara, we gutinya ibibazo, we gutinya amakuba nubwo bihari, ariko komera, Imana mu ijuru iracyariho, turayishimiye, iracyatabara, iracyakora abahuze. Imana ihimbarizwe muri twebwe, turayishimiye, Imana ishimwe. Amen. Amen. Akoze cyane, tubwiye amagambo meza, ubihuje n'umuririmbyi ngo aracyariho, Yesu aracyariho, urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho, yaranesheje abantu. Rero nibahumure, Yesu ni ingabo idukingira, arahari, arakomeye, arera. Yaravuze ngo nta wamuhungiyeho ngo akorwe n'isoni, nta n'uwamutabaje ngo abure kumutabara, arashoboye. Rero uyu mugabo nasomye amakuru menshi cyane cyane, nsanga uyu mugabo akomeye, afite imbaraga kandi yihagije, arihagije, nta nkunga akeneye. Kandi uyu mugabo ngo numufata nk'umunyantege nke ntago uzigera umubona, awe, ariko numufata nk'umunyembaraga azakubera umunyembaraga mu buzima bwawe bwose, azari intwari mu ntambara, kandi ntago yaza urugamba rutabaye. Niyo mpamvu rabwira Yakobo ngo ye gutinya, yego, kuko ni intwari mu ntambara, ni ukuri, kuko ashyiraho icyizere kivuga ngo Uwiteka wakuremye akakubumba, yagutanzeho incungu, niwe wagucunguye. Abantu nibareke kugira ubwoba bw'intambara, kugira ubwoba bw'intambara. Yesu ni umuyobozi w'intambara, niwe nyiri intambara. Imana ishimwe cyane, umukozi w'Imana, Imana imuhe umugisha mwinshi cyane kandi igusubirize aho ukuye amavuta, Imana ikongere imbaraga n'ubutwari, kandi mwakoze kutwitabira, kandi muradukunda turabizi. Rero Imana ibahe umugisha mwinshi. Wasengera abantu, kuko Imana niba yaragukijije uburwayi, wasengera abantu badukurikiye bafite ikibazo nk'icyo wari ufite. Ni karibu. Turagiye gusenga Imana, abarwayi mwihangane, mwongere mwizere Imana. Imana ishimwe, iracyakora, ifite gahunda yo kugenda izahura abantu bazahaye indembe, ni mwihangane nubwo bimeze gutya, Imana irashoboye. Reka dusenge Imana, reka tubasengere. Nanjye yanyijije typhoid nari impfa, ari njye wayadukanye mu gihugu. Imana ihimbazwe, ikwira mu isi yose, navuga ngo yakwiriye iki gihugu ari njye banje gucaho, ariko tushimiye Imana yagiye dutabara bigoye, yatunyijije mbese ahazamuka n'ahagoramye, ariko ndashima Imana itugejeje ahatambika. turayishimiye kadusime Imana yacu iracyakora tuyifitiye icyizere. Mana turagushimye, tugushimiye ineza yawe n'urukundo. Uri Imana igira neza, gira neza bugacya bukira. Ineza yawe twarayibonye, kugira neza kwawe si ukwa none, ahubwo ineza yawe urayisanganywe. Urukundo rwawe rwatumye tudashiraho. Turagushimiye kuko amaraso yawe ayo ngayo niyo yatumye twezwa, aduhindura abana b'Imana twari tuzahaye, aratuzahura ntuhimbazwe. Bityo dusengeye abadukurikiye, harimo abarwayi barushye bafite ibibazo babera igisubizo, abarwayi nubakize. Mana himbazwa, utugirire neza. Wankijije bigoye, umvana mu rupfu byari bikomeye, urantabara, ubu ndimo ndavuga izina ryawe. Niyo mpamvu aya masaha nanjye nkwingingiye abarwayi, abanze gukira aho byananiranye, weho ngwino ubibashe kuko rubasha. Ndabizi neza kujya ubikora, ndabizi ko abashonje ujya ubagaburira, ugaburira abashonje. Kandi hano yarabivuze, aravuga ngo ugaburira abakene mu ibanga. Ngwino rero uca inzira aho zanze guca, kandi aho ngaho byananiranye abantu bananiwe, ngwino wongere ubagarukeho, kuko uri kubwira abantu ngo beye gutinya. Ni weho nyiri intambara, tuguhaye ikaze, ngaho nubane natwe. Urakoze kugiye kubana n'Abanyarwanda muri rusange, ukatubambira ihema mu izina rya Yesu, amen. Amen. Arakoze cyane, mukomeje kudukurikirana, turabashimiye cyane. Mukande subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho neza, like, share na comment. Imana ibahe umugisha.